Abakristo bavuga yuko Yesu azagaruka ibyo biri no mu Islam wacu. Yesu azagaruka arangiza ubuzima bwe azarongora kuko yavuye ku isi atararongora azabyara abana apfe nkuko buri muntu wese apfa soza ubuzima bwe. Niza kumara kubisha uyu nguyu birarangira kuvuga ngo uyu bishe byararangiye mu baje nyuma kuvuga ngo ikintu cya mbere ugomba kumenya abigishwa ba Yesu bamubonye Yesu azamuka agenda mu ijuru barabibonye ko bari bicaranye nawe uko bari cumi bari cumi na bangahe bari bahari baranamubonye n'uburyo yazamuye mu ijuru barabibona ni nayo mpamvu abigishwa ba Yesu bose uko ari cumi na babiri ariko twebwe twemera nk'abo bita al-hawariyun bose kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma barishwe uzi ikintu baziraga baziraga yuko bemeraga yuko Yesu ari intumwa y'Imana fikra igitekerezo cyo kuvuga ko Imana ibyara cyazanywe ntugira ngo cyazanywe na Yesu reka cyazanywe n'ubutegetsi bwari buriho kuri icyo gihe cya Yesu ubutegetsi bwari buriho bwararebye buravuga ati oya Yesu n'ibitangaza yakoze no guhumura impumyi no kuvura ibicumba no kuzura Lazaro wapfuye no kugira ibiki no gufata ibitaka byose biri muri Korani turabyemera no gufata itaka Imana yabwiye ngo yakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr yafashe itaka Yesu aribumba makanyona uhamo gahinduka kanyo itaka yabumbye akanyoni yagira ngo inyoni itiguruka ibingibi hari ababibonye birabacanga baravuga bati uyu muntu ntabwo ari umuntu usanzwe habamo bamwe bavuze ati uyu muntu ni umwana w'Imana habamo n'abandi bavuga ati Imana ntibyara ari nabo bari ku bizima aba rero bari ku bizima harimo n'abigishwa ba Yesu barishwe na buri wese wemeraga yuko Yesu ari umwana w'Imana yicwara na totezwa kugeza ubwo hari inama yabereye ahantu muri Istanbul Istanbul ni aka kanya bayitaga Constantinople Constantino iyo ugiye muri Turkey hari umujyi uzwi nka Constantino umujyi w'amateka cyane ukomeye hari na sare ya Europe na Asia geographically aho ngaho hari sare yabereyemo inama ikomeye nyuma yo kuba Yesu yaramaze kugenda n'abigishwa be baratotejwe barahunze n'abamukurikiye bose baragiye hari inama yabereyemo hari ikomeye muri iyo sare yari yateranyije abantu benshi ivuga ati se Yesu ni umwana w'Imana cyangwa ni intumwa y'Imana abenshi bari bashyigikiye ko ari intumwa y'Imana kuko ni nabyo bari bazi abantu benshi ariko ubuyobozi bw'ubutegetsi bwo hejuru bwo baravuga ati oya Yesu ni umwana w'Imana urumva niba abayobozi nubwo baba ari bo bake bavuga ngo ni umwana w'Imana ibyabo bigomba gutsinda kuko nibwo butegetsi burya igihe cyose urabizi mu buyobozi urabizi wewe wize history ndakeka hari ibintu bitangwa ni hari ibintu twize muri history bitangwa ni King Louis the 16th wa 16 uyoboye Ubufaransa uriya King Louis King Louis ku gihe cy'urabizi abantu bari barimo classes zigera kuri eshatu hari middle class yo hagati y'abantu baringaniye hari low class bamwe bo hasi b'abakene b'abatindi hari na first class y'abantu bo hejuru ibwami mbese birumvika urumva ibwami niba bemeje ikintu ababo hasi niyo baba ari miliyoni na miliyoni na miliyoni ibyabo bagomba kubitsemba nirako gutsemba no kubarwanya no kuvuga ati oya na buri wese utunguta ijambo yuko Yesu yaje kwigisha Imana imwe na Yesu yari intumwa batangiye kumurwanya bivuye inyuma niraho havuye Pawulo hari nabo Pawulo yigishije benshi nabo biyunga nawe ni nako gutangira buri wese kwandika injili ivanjili buriya Yesu amaze kuva ku isi abantu yari yandikiye ivanjili nyinshi zitigeze ziva ku Mana zo kubesa nyinshi habaye ino nama yabereye muri Constantino batwita ivanjili zose zari zimaze kwandikwa bahishamo n'ivanjili ya Barnaba ari nayo ivuga ubutumwa bw'intumwa Muhammad ubundi iyo vanjili abakristo benshi ntibarayizi kuko iri mu vanjili zahishwe ariko abaho hejuru abapasiteri barayizi basoma barayizi Barnaba baramuzi wayo ni umwe mu bakuye ubumenyi ku bigishwa ba Yesu bakwita izi vanjili zimaze kuba nyinshi kasoze kano ka basiga ivanjili enye ari nayo vanjili ya Luka ivanjili ya Yohana ubwo ndi kuvuga mu cyarabu Yohana ariwe Yohana ivanjili ya Matayo ni ivanjili yundi Allah asla ni mwe Kristo ari byo ba nibuka mu neza ariko ni bane nizo zizo zasigaye izo enye nizo basigaye batemba tembe izindi zose zigeze gute zisigaye izo vanjili nizo basize zone ubwo rero nuko nguko wenda nyuze mu mateka gusa icyo nagira ngo asobanure nuko yangiza kuri ku kantu ndashaka kubaza Yesu muri Islam cyangwa muri Korani bavuga ko Yesu ari mu ijuru yagiye adapfuye twebwe twemera yuko Yesu atapfuye ari no mu ijuru ikindi turavuga ko azagaruka kuko yavuye ku isi atarangije ubuzima bwe abakristo bavuga yuko Yesu azagaruka ibyo biri no mu Islam wacu Yesu azagaruka arangize ubuzima bwe azarongora kuko yavuye ku isi atararongora azabyara abana apfe nkuko buri muntu wese apfa soza ubuzima bwe uwo rero ni Yesu aho dutandukanye nabo ukwemera ko azagaruka bo bavuga yuko azagaruka ari umucunguzi aje kuyobora isi n'ibindi bitandukanye twe tuvuga ko azaza nk'umuntu usanzwe gusa muri mission zizamuzana twemera harimo kwica ingurube ibyo ni mu bizamuzana
buri ngurube yose aho iri ku isi azayihiga kandi azayigeraho muri mission zizamuzana arimo kuvuna buri misaraba. Ibyo byose birazwi no mu bitabo bya kera cyane, biranditse neza cyane yuko azaza kuvuna buri misaraba. No mu bizamuzana harimo kwica uwo bita Masihi Dajjal, ari no yitwa Antikristi. Mujye mwumva umugabo uzaba uhari witwa Masihi Dajjal, uzaba ufite akajisho kamwe akandi kandi gapfuye. Uwo mugabo azaba yita Imana, azaba yaraje koreka abantu no kubayobya ku buryo uzajya umusaba ngo ndashaka miliyari n'amamiliyari y'amadolari ahita kukanyeguha, ariko umwemere umukurikire. Uzamwemera ubwo ni mu muriro, uzamuhakana n'imijo, uzajya umuhakana ahita kwica. Ibyo ni mu bimenyetso bya nyuma by'umunsi w'imperuka biri hari mu dini w'Islam. Mu bizazana Yesu azica uyu mugabo witwa Masihi Dajjal, azaza aje kumuhiga kandi azamwica murangize neza cyane. Yesu namanuka azamanuka ninjira ku minara iri Palestine, aho niho azamanuka yambaye imyenda yera imanutse y'ibikanzu, ikindi umusatsi uri gutonyanga mu amazi umanu kugera ku matwi, ikindi ari umugabo usa neza cyane mwiza, aze arongore abyare abeho asoza ubuzima bwe. Ibyo twebwe abayisilamu turabyemera, niyo kikwereka ko tumuha agaciro ahubwo twe tukanamwiga ndetse no kuruta rimwe na rimwe naho kuko abakristo bashaka kuba bazaza Yesu. Ukurikije Korani urabona kuza kwa Yesu biri mu bimenyetso bya nyuma by'umunsi w'imperuka. Navuga ngo imperuka niba yegereje cyane niko niho Yesu azazira. None twitinya cyo w'Islam twemera twishyize reka akiri imyaka nyinshi cyane, hari cyane myinshi kubera ko ariso ibimenyetso by'imperuka bigabanyijemo ibice bingahe? Bibiri. Hari ibimenyetso bito n'ibimenyetso bikuru. Iyo tuvuze ibimenyetso ni ibintu bigaragaza ko imperuka iri hafi. Hari ibintu bito n'icyo kibazo banza uretse n'iburamo ndaza kukigarukaho, kirimo nigeze kukibonamo kirimo. Reka turakigaruka turebe ikindi kibazo wagiye usobanura byinshi nibaza kwenda bimwe mu bibazo harimo ibyagiye bisobanuka. Hari uwitwa Malik Abdul kuri Instagram, abantu barimo badukurikira ibibazo ndimo ndasoma ni ibiri kuri post yanjye ya Instagram yari imaze iminsi ndibaza ibiri cyangwa itatu, wenda badukurikiye bakiza mbabwira ko turimo kuganira ku bibazo bitandukanye abantu bibaza ku idini ya Islam. Ndi kumwe na Sheikh Ndayisenga Ashraf, ni umwe mu bashehe b'idini ya Islam, akaba ari mu gihugu cya Arabia Saudite mu mujyi wa Madina. Turimo turaganira muri aka kanya agerageza kudufasha gusubiza bimwe mu bibazo bijyanye n'idini ya Islam, abantu bibaza ku idini ya Islam. Ashraf, ndagumya kugushimira ko turi kumwe urimo uragerageza gusubiza uko ubishoboye, ndibaza birimo birafasha abadukurikiye muri aka kanya. Hanyuma uyu Mag Malik Abdul yaravuze ati ngo utubarize Shehe ngo abantu bigisha idini kuri ubu, abantu bigisha idini kuri ubu ubwo ashobora kuba ari umuyisilamu, ikibazo cye gishobora kuba kijyana cyane n'isilamu aribo bacyumva kurushaho. Ati ngo utubarize Shehe ngo abantu bigisha idini ya isilamu kuri ubu usanga ngo umwe yigisha ko we akurikiza Imam Shafi, undi ngo akurikiza Imam Hanbali, undi ngo Hanafi, kandi bakigisha ibintu bitandukanye. Urugero ngo wigiye kwa Shafi ko gutunga imbwa ari haramu, uwo kwa Hanafi nawe ngo iremewe kuyitunga, ariko mbere yuko usari ukabanza ukigatupa. Ese nawe numvise cyane kuvuga ukigatupa, ese nadusobanurire ukisukura? Reka mbyite gutyo. Reka nono nkuremo ibibazo bitandukanye, ubundi ibi ni ibiki? Imamu Shafi ni muntu ki? Imamu Hanbali ni muntu ki? Uyu ngo imamu ntabwo nari mbazi njye. Nagusobanukiwe neza cyane ikibazo cyawe. Ubundi ikintu ngira ngo mbanze mvuge, hari ibibazo hano abantu babajije ubwabyo bikeneye ikiganiro cy'amasaha abiri, niyo mpamvu uri kubona hari ibintu bitajyamo. Ndaza kukwingira ngo ugerageze kusubiza bigufi bishoboka, uko tuzabona top ziba ndende. Dufata urugero nk'iya Yezu, ushobora kuzabona amakomante menshi cyangwa iki bigasaba ko nongera kugutumira tukayigaruka hano, ari cyo cyonyine dufata isaha, ari cyo cyonyine tuganira. Dushobora no kuzavuga rimwe tukavuga ngo topic Yezu muri Korani na Bible, imwe tukabigira topic. Yeah, so agenda nahiga imirongo ya Bibiliya matsiko cyane n'uburyo twemera Yesu ndetse n'imirongo ya Korani ivuga uburyo twemera Yesu. Yeah, abibazanira byose byuzuye ari nka topic imwe kugira ngo tuzabone uburyo dusobanura ku buryo bugari. Wewe yeah, indi kindi gihe tukavuga ngo ubundi Abu Hanifa, Malik, Ahmad, Shafi'i ni bantu iki? Ni bantu tukaza nabo tukiga iryo somo nk'isomo ku buryo bugari cyane. Yeah, kuvuga ngo hari bimwe mu bibazo abantu babaza ubwabyo bikeneye ikiganiro. Ndabyumva, niyo mpamvu ndi bukwinginge nanjye ngusabe ujye uba ndagiragura cyane ubwo bari hangana. Ni nka introduction nicyo gita introduction cya mbere. Kwanza reka subize icyo kibazo kigendanye nabo bagabo bane, ni abagabo bagera kuri bane. Uwa mbere yitwa Abu Hanifa, niwe wabayeho mbere y'abandi, mbere y'abo bane. Abu Hanifa, izina ry'ubundi yitwa An-Nu'man ibn
الحارث النعمان بن الحارث هنيما النعمان بن ثابت هنيما نوع مكرشي يتقى مالك إذن الجمديني مالك بن أنس إمام مالك هنيما وقتها تقى مكرشيني الإمام الشافعي إمام الشافعي أما زين الجمدي يتقى محمد بن إدريس يوم زين ينيايو هنيما ومكرشي وانيما ينيا وكان يتقى إمام أحمد وندا مزينيني أحمد بن محمد بن حنبل izorero abo nibo bagabo bane uwo mugabo yafashyo abo bantu bane na abantu mu dini ya Islam dukurikira mu byo bita al-madarisul fiqhiyya muri fiqhi fiqhi na amategeko y'idini y'ubusilamu gusari gufunga gukora hija gukora akika ku mwana avutse kujimaka mu mijanzo ya hija kugura kugurisha no kuvuga ngo nabagabo barabahanga cyane mu byo bita amategeko ya fiqhi bananditse ibitabo cyane baranasomye cyane baranize kugeza ubwo bakoze ibyo bita madrasa nuvuga ngo madrasa ni nk'uko wakwibuka kugera ku rwego rwo kwandika ibintu byinshi bizagirira abantu akamaro ushatse kumenya uburyo batangira gusara agahita aza mu gitabo cyawe ukabisangamo ushaka kumenya uburyo batangira kugira icyo agahita abisangamo ariko bano bantu uko bagera kuri bane bose bakurikiraga n'ubundi ntumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bose buri jambo ryose bavuze bavuga ngo qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam intumwa Muhammad imani Muhammad wari n'imigisha yaravuze gutya nuvuga ngo ntabwo ari abantu bahimbye ibyabo ku buryo yatandukana n'uyu kuko yahimbye ibyo oya bose bagendeye kuri Quran bagendeye kuri sunna za Muhammad imigenzo ye kubera iki batandukanye nicyo kibazo gihari impamvu ya mbere yo gutandukana kwabo ubwabyo nuko njyewe na Ali Sudi ntabwo dutekereza bimwe ntabwo dusobanukirwa bimwe njyewe nshobora gusoma Quran nawe ukayisoma ukayisobanukirwa nanjye nkayisobanukirwa ariko wowe ugasobanukirwa rimwe na rimwe nabi wenda nanjye ngasobanukirwa neza cyangwa se twese tugasobanukirwa neza ariko tukanyuranya mu buryo twabyumvisemo ukoroni nako nabo bagiye banyuranya mu myumvire bagiye bumvamo ibintu ariko bose n'ubundi buri jambo ryose bavuze bashyiraho Imana icyo yavuze n'intumwa y'Imana icyo yagize gute yavuze kugeza ubu baravuze ngo iza saha alhadithu fahuwa madhhabi nimuramuka musomye imvugo ya Muhammad mugasanganya imvugo y'ukuri yizewe muzayifate mumenye ko ari nayo nzira nanjye ndiho uri umwe muri abagabo bane yarabivuze kugeza ubwo imamu Malik uri wa kabiri we yaranavuze kuko yabaye imamu yabaye umuyobozi hano muri Madina yanigishirizaga mu siti y'intumwa y'Imana yaravuze ngo nimusome ijambo ry'uyu uhambye muri iyi mva yerekana imva y'intumwa Muhammad awije ugasanga inyuranyije n'imvugo njye navuze ngewe Malik muzafate imvugo y'uyu nguyu uryamye muri iyi mva muyitware ibyo njye navuze mubifate mubikubite ku kibambasi mu minsi bisobanuye ngo n'abantu bagenderaga kuri Quran ikivuga n'amahame ya Muhammad nk'uko yaje kugeza ubwo banavuze ngo nimusanga aho tunyuranya na Quran na sunna mujye mureka ibyacu kuko n'abantu bakosa mu myumvire bakora ubushakashatsi bagakosa birashoboka ariko barabahanga kugeza ku rwego rw'uko banditse muri fiqh zitandukanye ikindi kintu ngira ngo mvuge kuri iki kintu kunyuranya kwabo kwa kabiri nuko babaye mu migi itandukanye hari imamu Malik yabaye Madina Madina hari mu cyaro kuri icyo gihe imamu Malik hari cyaro nuko twabyita hanyuma imamu Abu Hanifa yabaye Kufa Kufa ni muri Iraq Iraq hari umujyi hari civilization iteye ubwoba urumva Ali Sudi umuntu ubaye mu cyaro n'umuntu ubaye mu mujyi kwanza abantu bazahura nabo ni abantu batandukanye uzahura na kesi mu mujyi wa undi uhuye mu cyaro atazigira ahura nazo niyo mpamvu uzasanga uyu imamu ashobora kunyuranya n'uyu bitewe n'uko aba babaye ahantu batandukanye uyu nguyu nibyo yadiringaga nabyo bishobora kuba bitandukanye n'ibyo uyu nguyu yagize gute yadiringaga nabyo ubwo rero bagiye banyuranya kubera impamvu zigiye zigize gute zitandukanye gusa bose ikintu navuga bose ni aba imamu bari kuri sunna bari ku murongo muzima kandi dukurikira muri fiqh kuko bari basobanukiwe fiqh cyane badufashije kugira ngo tubashe kuba twayumva ntabwo bahari kugira ngo badutatanye nka umwe oya ahubwo igihe cyose turabakurikira twasanga banyuranyije tukareba isimu y'Imana yavuze iki icyo gihe dufata ibyo Muhammad avuze ibyabo tukabisigira igihe dusanze banyuranyije n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyuma se ku muyisilamu gutunga imbwa ni icyaha muri isilamu gutunga imbwa birimo amategeko nayo akeneye ikiganiro cyayo cy'isaha gutunga imbwa mu dini w'isilamu hari igihe byemerwa hari n'igihe bitemerwa imbwa iramutse itunzwe icyo bita kalbu ibaye ay kalbu zara imbwa ijyanye n'ubuhinzi niyo bavuze imbwa ijyanye n'ubuhinzi ni imbwa urugero yo kurindisha umurima biremewe ko ushobora gutunga imbwa mu rwego rwa sekirite urugero imbwa ikaba yarinda umurima bajura aho hahita hazamo na kiyasi igereranya rivuga ngo gutunga imbwa mu rwego rwo kurinda sekirite y'urugo masana
ikigere rero nubwo ngo imbwa hari ugutungwa mu buryo bwa sécurité imbwa hari ugutungwa mu buryo bw'ubuhigi site guhiga imbira higa mu dini w'Islam biranemewe hari amategeko y'ikintu imbwa yafashe iyo igifashika cyica ese twemere kukirya iyo igifashika kiruma ntigira ikindi gitwara ese turakirya ibi byose ni amategeko kugira gute iyo gutunga imbwa mu rwego rwo guhiga ese iyo uhereje igiye guhiga iyo igifashika cyica murakirya iyo cyapfuye ariyo yakishe ntabwo tukirya keretse iyo igifashe ukagifata kitarapfa ni ukuvuga ngo iyo ikirumye ukagifata cya kindi kitarapfa kuko mu Isilamu ntabwo turya ikintu kipfi kipfishije ni ukuvuga ngo rero urugero uramutse uyohereje igiye kugufatira inyamaswa nawe ubwawe utegetswe kuvuga bismillah hanyuma ukabona kuyohereza yafata cya kintu ikakigufatira iyo igifashe kugira ngo yo ikirye ubwacyo birashoboka ugasanga yatangiye no kukirya rya tungo ikigiye we ntabwo wemerewe kukirya naho iyo ikirumye gusa kireka bisobanuye ngo ikoze akazi kayo k'ubuhigi uragifataho ukabagira gute wakirya bivuga ngo imbwa hari imbwa y'ubuhigi hari imbwa ya sekirite hari n'imbwa yo kwishimisha zimwe abazungu babana nazo mu nzu izo ngizo nizo zitemewe mu Isilamu imbwa mu rwego rwo gukina nayo mu nzu kubana nayo mu byumba gusangira nayo ngo gukina nayo muri saro ibi byo w'Isilamu ntabwo ubyemera ariko ibaye iyo guhiga iri jambo yakoresheje ngo nimba waransobanuye ngo ni kwisukura ni ukuvuga iyo ukugize ugiye gusenga ugomba gukaraba bigenda gute ubundi imbwa iyo irigase ku cyombo n'ururimi iyo irigase ku cyombo cyangwa inyweye mu mazi ari mu base cya kintu tucyoza inshuro zirindwi muri izo nshuro zirindwi tucyoza tugashyiramo n'inshuro imwe tukacyogesha itaka kubera ko imbwa abahanga bagaragaza ko ifite mikorobe nyinshi ku rwego rw'uko basanze umuti muhammadi yatanze ni wo muti wonyine ushobora kumara mikorobe z'imbwa ahantu zafashe kubera ko mikorobe z'imbwa z'iyi nkonda zazo iyo zigiye ku cyombo kugira ngo gike ni ukucyoza ukacyoza ukashyiraho n'inshuro y'igitaka cyangwa se ikindi kintu wakubisha kugira ngo zishye aho ngaho ni naho imbwa itanga ipusi mu Isilamu ipusi yo inkonda zayo ntabwo ari mikorobe n'abahatera abantu ariko ipusi ikingira imwe ku mazi turayatawaza tukayisukuza tukayakoresha tukayanywa kuko nta kibazo cy'ipusi gihe nta ndwara bishatse kuvuga ko muri Isilamu umuyisilamu ashobora gutunga ipusi mu rugo akabana nayo byo ntabwo ari ukuvuga ngo bishatse ahubwo ni na byiza disi cyane ipusi ni ukuvuga ngo n'abasahaba barazitunze na mutume yabanye nazo cyane kugeza ubwo yavuze ngo innaha min atawafina alaykum ipusi iri mu byo mumwemereye kubana nabyo mu mazu yanyu unyurahana kukanyura ugira ucyana kukagira ariko imbwa mutuma arayibuza kugeza ubwo intumwa y'imana muri agiye iravuga ngo umuntu uzatunga imbwa ayitunze mu buryo bwo kwishimisha bitari bwa buryo twagiye tugaragaza buri munsi gabanya ku byiza yakoze nk'ibingana nk'umusazi wa ofite none se shebone uburemere bwo gutunga imbwa mu nzu nibaza ko babyumvishe utayitunze se none ahubwo ugahitamo kwiga cyari ko nko hari ibihugu by'imi nko mu majyaruguru ya Ghana imbwa ngo ni bimwe mu kintu wakiriza umushyitsi akishima hari mu bwo byemewe kurya imbwa mu Buyisilamu barazirya ubwo mu Buyisilamu byemewe kurya imbwa mu Buyisilamu icyaha gikomeye cyane ni byemewe kurya imbwa mu Buyisilamu ikintu cyose kirya inyama mu Buyisilamu ntabwo tukirya Jesus and Muhammad in terms of the approach I think the approach no kuvuga ngo Yesu ngo ko yari umwe mu non violent reformer no kuvuga ko yigishaga adakoresheje kurwana cyase wenda guteza amahane niko nakoresheje ngo violence sibyo hatabayemo kurwana cyangwa iki mu gihe Muhammad we yarwanye intambara kuko twigira twumva intambara Muhammad yagiye arwana hanyuma ati se nukubera niyede ngo niriye tandukaniro riri hagati ya Yesu na Muhammad bijyanye n'uburyo bubigishagamo ni ukuvuga nibaza ko nashaka kuvuga bitewe n'uko umwe twumva ko hari intambara yarwanye undi we akaba yarigishaga gusa ikijyanaye n'icyo kibazo ubajije ubundi ikintu ngomba kugira abantu bagomba kumenya ni uko abantu intumwa zaje ku isi ntabwo zasa kuko amategeko yazo ntabwo asa hari aho atandukaniye twabonye ko hari ahuriye hari n'aho adahuriye turi kumwe hari intumwa zaje zirarwana n'intambara zitari Muhammad kugira ngo uhere ku rugero rworoshye Dawudi intambara Dawudi n'abakristu barayizi arwana na Goliyati siko bimeze se Dawudi yarwanye na Goliyati aranamwica ibyo biri no birazwi no mu bakristu barabizi niyo mpamvu Imana muri Korani ivuga ngo fakatala Dawudu Jaluta hanyuma ngo Dawidi yica Goliyati ngo intambara Dawidi yarwanye yavuzwa na hehe no muri Korani bisobanuye ngo ntabwo Muhammad ariwe n'umwanya nyine yarwanaga intambara oya hari n'izindi ntumwa zabanjije Muhammad zarwanye intambara harimo Suleiman Salomo abakristu bemera yari afite igisirikare gikomeye cyane harimo amajini
kuko Salo Salomo yayoboraga amajini n'abantu anavugishaga amajini n'amajini niyo yubatse uriya musigiti mubona Palestine uteye intambara imyaka n'imyandiko utagirangira amajini ku gihe cya Salomo niyo yubatse uriya musigiti yarayayoboraga uburyo yubakaga uriya musigiti ari kuyareba kuko yaramutinya arababwira tuwo duhuza amaso ndahita mwica amajini yubakana speed kuko yakoranaga speed z'itebwo afite agakoni ke akegamyeho inkoni y'umwami birumvikana ari kureba gutya nta jini nari tushobora kubera mu maso kugeza ubwo yarinze apfa afashe ya nkoni gutya kuko bose ntawe washoboraga kumureba baravuga ati ari kutureba akabyishyiramo ati nituhuza amaso aranyica kugeza ubwo babwiwe n'uko yapfuye ari uko gakoni yari afite kariwe n'umuswa kose karashira mpaka ahita ahanuka ayikubita hasi babonye aguye baravuga ati ye baba we ukuntu twavunitse twubaka uyu musigiti n'iyi nzu yatuvunye tuzi ko kumba umuntu ahari kumba umuntu yarapfuye mpaka n'igiti cy'imiswa yarakiri ugasanga barimo barubakurira musigiti wo muri Palestine ukunda guteza ibibazo hagati ya Israel na neza cyane ariko baranawurangije bari bawurangije neza no hejuru hose abandi bari gukora hanze nyine bari gukora finisaje nyuma yaho nibwo bamenye ko umuntu bari gutinya kumbe yapfuye hashize iminsi hashize igihe ahubwo nta nubwo ari iminsi kuko urumva aho gati karibwa n'umuswa mpaka kagashira haciye wiki waroni Salomo kuko izindi biwazi bivuga ko yarakishingikirijemo hano yari agashyize hano ariko barebera mu gati gutya kugeza ubwo kashize kose ari ahantu kayikubita hasi icyo nshakamo ni iki noneho icyo nshaka ni uko intumwa zarwanye intambara zitari Muhammad zirahari harimo Salomo harimo Dawidi harimo n'izindi ntumwa zagiye zibaho nka Eliya bagiye barwanya intambara zino ntumwa zagiye ziza harimo n'izindi ntumwa nyinshi zigiye zitandukanye so kuba Yesu atararwanye twe ntabwo ubisilamu uri kuvuga ngo ni Yesu tugenderaho gusa na bivuga ngo hari n'abandi barwanye mbere y'uko Yesu aza kuko Yesu siyo mana tuvuga ngo ibyo yakoze n'ibyo dukora oya ahubwo Imana niko gahunda yari yarayiteguye iyi ntumwa izaza bibe ngombwa ko habaho intambara iyi izaza ntibibe ngombwa kandi na buri ntumwa yose yarwanye Mr. Alisudi yarwanaga hari impamvu kandi hari amabwiriza bagenderagaho ntabwo ari ibingibi abantu bibeshya ngo iyo bumvise jihadi ni uguturitsa bombe mu soko ukica abantu usanzemo bose ngo bagombe babe abasilamu usanze hari uhita ubaturitsa ugende muri etaje yuzuye abantu harimo uduhinja harimo abagore harimo abasaza batigifite amenyo yo kurya inyama ngo bose wice nikubaze kuko kiri mu abantu benshi bibaza kuri isilamu reka tujye tukijyaho wenda mbere yuko nyine ku bindi bibazo kuko nibaza ko icyo gisobanuye ubundi ijambo jihadi ni iki muri isilamu basobanura jihadi ni iki twe tuzi ko jihadi ngo ni uburyo ngo abayisilamu ngo bitegaho ibisasu bakica abantu niko ubundi gifite ibisobanuro ngiye kuguha bigera kuri bitatu jihadi njya kuguha ibisobanuro bitatu igisobanuro cya mbere cya jihadi naguha ni mu rurimi rw'icyarabu ubundi biva mu jambo mujahada Alisudi wowe aka kanya uvuze ngo uyu munsi kubera ukuntu udufaranga nsigaranye uri mu rugendo ngiye kuguha urugero rw'urugendo kuko ujya mu ngendo birumvikana ukariva mu mujyi muri state urimo ukajya mu yindi state ukagera kuri airport indege ikagusiga ugashirirwa n'ahantu hato wakora n'atanu ukaba usigaranye nk'utudorari 30 mu mufuka ufite kurya saa sita ufite kurya nijoro ufite kugira ute ufite n'utundi tuntu twiza ubona dutambuka ushaka kugura kiriya gihe ubwira umutima ati oya kubera ko utu nitwo turi bundamire mpaka ejo ngeze aho ngiye ndakomeza guhambira umutima kugeza ngezeyo urumva icyo kintu ubundi icyo ni igisobanuro cya mbere cya jihadi jihadi ni ukubuza umutima ubundi icyo ushaka kukubwira gukora icyo ni igisobanuro cya mbere urugero ushaka kubeshya umutima ukawuvuza ati oya ndavugisha ukuri ubwabyo ibyo bisobanuye jihadi mu rurimi rw'icyarabu rero ni ukurwanya umutima icyo umutima ushaka kugira gute kugukoresha ashobora kuba ari amarangamutima mabi cyangwa ashobora kuba ari amarangamutima meza icya mbere nicyo bita jihadi cyo wowe ubwawe kwirwanya amarangamutima yawe ufite ukifata ku kintu ushaka gukora siko bimeze urugero ni urwo ngurwo rwa mbere cyangwa se urugero umunyeshuri wiga muri kaminuza agashyiramo imbaraga akarwana kugira ngo azatsindire ku manota meza yo hejuru ibyo ubwabyo byitwa jihadi mu cyarabu nuvuga ngo ni ugukoresha imbaraga zawe kubera icyo ushaka kugeraho icyo ni igisobanuro cy'ururimi rw'icyarabu ndetse n'igisobanuro kijyanye n'ubuzima busanzwe hanyuma rero hakaza definition ya jihadi no mu buzima bwa kisilamu aribyo bijyanye wenda n'intambara nshaka gusobanura yabaga ari intambara iri hagati y'abayisilamu n'abatari abayisilamu turi kumwe ku gihe cy'intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barwanaga iyo ntambara barwana ari abayisilamu barwana n'abatari abayisilamu turi kumwe abo barwana nabo ari abantu bafitanye nabo gahunda y'umunsi bazarwanira y'ikibuga bazarwaniraho y'amasezerano y'iyo ntambara n'umuyobozi ukuriye bariya n'ukuriye bakanahura mbere bakiga kuri buri kimwe cyose kijyanye n'iyo ntambara
Murumvise kintu bitandukanye no kuba umuntu yafata bombe akajyahana gaturitse kugira ngo bose ngo babasira ndabuze ati neze ndavuze ngo babasira niba ntabyo mushaka tayari dore ngiye Allahu akbar agahitare kuri abantu bose bakarangira biriya mu Uislamu n'ubwicanyi na buri wese upfira muri iyo bombe abaturikije abazabazwa amaraso y'ikumasi w'imeruka imbere y'Imana kugeza ubwo intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam muri izi ntambara yagiye arwana n'abatari abayisilamu byabaga ari ibintu bumvikanye wari intambara bagiyemo babizi ikindi kandi muri izo ntambara bajyagamo umugore byabaga bitemewe ko akorwaho umwana muto byabaga bitemewe ko akorwaho umusaza udashoboye kurwana byabaga bitemewe ko akorwaho insengero zirimo abakristo bari gusengeramo ntibyabaga byemewe ko muca hariya ngo muzane urugomo ngo nawe umubarwanye uvuga ngo mwagendaga straight kuri babandi mushwanye nabo gahunda gusa no guhura n'umuntu mu muhanda nta burenganzira bwaga mumufite yabaga ari ikintu giteguwe kizwi gifite gahunda n'abagiye kukirwana ari abantu baje babizi babizi babijemo bitandukanye no kwica umuhisi n'iki n'umugenzi ubuyisilamu kugira ngo ubone uburyo bwaharamishije kwica inzira karengane intumwa y'imana iti nuraba uko uhaye mugenzi wawe icyuma urabona icyuma uramenye ntuzamuhereze ngo afate hamwe gikatira uzamuhereze mbese wirebesha wowe ubwawe afate hamwe bafata heza urumvise kintu niyo ngo ubuyisilamu bwarinze abantu ko amaraso ameneka kugeza ubwo n'icyuma bigushije kugitunga umuntu niyo waba umukinisha mu buyisilamu n'icyaha gikomeye cyane niyo ngo ubuyisilamu ikintu cy'amaraso bugiye agaciro ku rwego rw'uko ntibyemewe no gutunga umuntu icyuma niyo n'imbunda birumvikana waba umukinisha waba utamukinisha bino byo gukanga nk'umuntu ariko kuri etaje ukamugira gutya kiriya ni icyaha gikomeye cyane mu dini w'isilamu niyo ngo amaraso y'abantu ararinzwe kugeza ku rwego rw'uko mu dini w'isilamu iyo umuntu muciye igisebe hari diya utanga ikiyo mu bihugu bya kisilamu wenda bifite amategeko ya sheriya nk'uwacu wenda mu bihugu bya gikirisitu ibyo ntabihari hari icyo baguca amafaranga menshi cyane iyo umuntu mukuyemo iryinyo hari diya utanga iyo umuntu mukuyeho ugutwi hari diya ikiyo utanga iyo umuntu mukuyeho izuru hari ikiyo utanga iyo umuntu mumenye ijisho hari ikiyo utanga iyo umuntu mugize ikimuga bitewe n'icyo ukoze hari ikiyo utanga iyo mu w'isilamu ugonze umuntu agapfa utari ubigambiriye nabwo hari ikiri utanga iyo noneho wishe umuntu ubigambiriye byo ni ibindi mu dini w'isilamu harimo no kwicwa nawe ubwawe bivuga ngo ubuyisilamu bwashyizeho ibihano biremereye ku kijyanye n'amaraso y'abantu ku rwego rw'uko isilamu niyo dini ya mbere yerekana yuko ari dini y'amahoro bitandukanye n'abandi biyitirira ubuyisilamu bagakora ibikorwa byabo by'ubwicanyi biyitirira idini y'isilamu Ashraf utekereza ko ari impamvu ituma ijambo jihad ryarakoreshejwe muri yurebye ku isi y'uyu munsi uburyo uyuvuze jihad hanyuma n'abantu bahita batitira utekereza ko ari impamvu westerns ndavuga cyane cyane bino bihugu bya Amerika na Europe bihuza cyangwa abaturage babyo bahuje ijambo jihad no kuba ari igikorwa kibi cy'abayisilamu utekereza ko ari impamvu ibi abayahudi nibo babikoze abo bazungu bwabo nibo bateguye iyo gahunda abazungu muri strategy izi zabo baricaye babona ko idini w'isilamu ni idini utapfa guhangara ni n'idini iri kure cyane yo kwica inzira karengane ni n'idini isobanutse iri so perfect baravuze ngo bati sasa iyi dini ikigaragara abantu bazayiyoboka bose ku isi dukora iki dukora ibintu biyangisha abantu kandi ibi bintu bagiye biga nka propaganda zo kwangisha ubuyisilamu abantu byabaye ahubwo impamvu y'uko abantu binjira ubuyisilamu amanywa nijoro niba hari mu madini yitabirwa ku isi y'aka kanya ni ubuyisilamu